Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kwa gatanu tariki ya 20 kwezi kwa gatanu 2022. Turahimbaza mutagatifu Bernardini. Abizizi uyu mutagatifu mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwa 15 umurongo wa 22 kugeza kuri 31. Ubwo bose bamaze kubyumvikanaho, intumwa n'abakuru b'ikoraniro biyemeza kwitoramo bamwe muri bo ngo bamatume i Antiyokiya kumwe na Pawulo na Barinaba, nuko hatorwa Yuda witwaga Barisaba na Silasi, abantu b'imena mu bavandimwe. Imana yifashisha abantu, biratangaje ukuntu Imana igira impuhwe, ukuntu Imana itwizera, ukuntu Imana idutuma, ukuntu Imana itareba intege nke zacu. Ubundi ubutumwa bw'Imana ngira ngo yagombaga kubuha abamarayika karugo ari bo bazajya baza kubwivugira, ariko kuko Imana igira impuhwe yashatse ko n'umuntu agira uruhare mu gikorwa cyo kwamamaza inkuru nziza. Niyo mpamvu rero mu by'ukuri twagiriwe ubuntu. Imana rero nigutuma nawe ntuzayitetereze kandi ntuzagira ubwoba, kuko iyo utumwe n'umuntu uragenda ukavuga ibyo gutumye byabishimishije cyangwa bibabaje, ibyo ntibikureba, kandi ugutumye burya bakwizeye. Imana rero yaratwizeye, nguyu Pawulo, nguyu Barinaba, ngaba Bayuda, ngaba Imana irabatumye, ibatumye ku muryango wayo nkuko natwe uyu munsi idutuma. Urwo rwandiko babahaye rwagiraga ruti twebwe intumwa abakuru b'ikoraniro n'abavandimwe, turabaramutsa abavandimwe bacu b'abanyamahanga bari Antiyokiya muri Siriya no muri Silisiya. Twumvise ko bamwe muri twe bababwiye amagambo yo kubakangaranya no kubakura umutima, kandi tutigeze tubatuma. None twahuje umugambi wo gutoranya abantu ngo tubabatumeho, bazanye na Pawulo na Barinaba, inshuti zacu dukunda, kuko bahaza amagara yabo kubera izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Tubatumyeho rero Yuda na Silasi kugira ngo nabo ubwabo babasobanurire ibyo tubandikiye. Ibi byose biragaragaza ukuntu intumwa zari zifite koko umurimo utoroshye, guhuza abavandimwe mu bumwe. Burya ikintu gikomeye ni ubumwe, ubumwe bw'abakristu, ubumwe bw'abemera. Intumwa rero nk'abayobozi bashyizweho na Yesu Kristu baragomba guharanira ubu bumwe kugira ngo budasenyuka, baragomba guha amabwiriza abo bayobora kugira ngo batazatatira ubu bumwe, baragomba no gutanga umurongo. Burya umuyobozi agomba gutanga umurongo kandi mwiza, atabogamye, ariko nanone adashyizeho ibintu byo kwiremereza cyane. Hari igihe abantu biremereza ugasanga mu by'ukuri abo bayobora barababera umutwaro. Tujye dusaba imbaraga kugira ngo Nyagasani adushoboze, kuko kuyobora ntibyoroshye, bisaba ubushishozi bwinshi. Tujye dusabira n'abayobozi bacu, baba abayobozi b'ibihugu cyangwa abayobozi b'imiryango tubamo, abayobozi ba kiliziya, kugira ngo Nyagasani ababere urumuri ruhoraho mu byemezo bafata. Ushobora gufata icyemezo kimwe kikica umuntu, kimwe no gushobora gufata ikindi kigakiza umuntu. Dusabira abo bose bafata ibyemezo mu buzima bw'abandi kugira ngo Roho w'Imana abayobore. Ntuzigere utsikamira abandi witwaje ubuyobozi Imana yaguhaye, ahubwo uzabukoreshe kugira ngo buri wese amererwe neza. Twe gukorera abandi imitwaro, twe kubagerekaho ibibazo, ahubwo tubabere umugisha. Byanogeye rero Roho Mutagatifu kimwe natwe kutagira undi mutwaro tubagerekaho utari aya mabwiriza ya ngombwa. Mwirinde kurya inyama zatambiwe ibigirwamana n'amaraso y'inyama n'inyama z'inyamaswa zanizwe. Mwirinde n'ubukozi bw'ibibi. Nimureka gukora ibyo
muzamugenjeje neza nimugire amahoro bavandimwe natwe twifurizanya amahoro bamwe kubandi nuko bari batumwe bamanuka berekeza i Antiokia bahageze bakoranyiriza hamwe ikoraniro ryaho babashyikiriza urwandiko ngo bamare kurusoma abantu bose bashimishwa n'ubwo butumwa bwo kubakomeza ngiki rero kigaragaza ko Roho w'Imana ari mu byo dukora n'umusaruro w'ibyishimo dutera abandi ubutumwa bw'intumwa burabahumurije burabakomeje kandi bubahaye n'umurongo bazajya bagenderaho turazirikana kandi Zaburi ya 56 nyagasani nzagusingiza mu yindi miryango bavandimwe nyagasana duhe guhora tumushimira tumusingiza mu bibaho byose ivanjili ntagatifu yo turayisanga kwa Yohani umutwe 15 murongo wa 12 kugeza ku 17 muri icyo gihe Yesu agiye kuva ku isi ngo asange se abwira abigishwa be ati ngira itegeko mbahaye nimujye mukundana nkuko nanjye nabakunze Yesu abahaye itegeko risumba yandi itegeko mbahaye nimujye mukundana nkuko nanjye nabakunze Yesu yaradukunze nta kiguzi ajya duca ntabwo ajya adusaba ko tubanza kuba intungane ngo adukunde adukunda uko tuje akadukunda uko turi ahubwo urukundo rwe akaba arirwo rugenda ruduhindura buhoro buhoro bene uru rukundo ntaho twarugura ntaho twarubona usibye muri Yesu wenyine ariko kandi yanongeyeho ngo ngira itegeko ni ukuvuga ko umukristu ategetswe gukunda yanze akunze byaba bimworoheye byaba bitamworoheye byaba yaba ari umuntu wamugire neza yaba ari uwamugire nabi ategetswe gukunda ni itegeko twahawe n'umwami wacu Yesu Kristu muze rero tumwigireho nako tumusaba imbaraga zo gukunda bene uru rukundo akagereka ati nta wagira urukundo ruruta urwo umuntu hari amagara ye kubera inshuti ze Yesu ntabwo yavuze urukundo mu magambo gusa ahubwo yarubayeho yakunze abantu akunda abamukunda akunda n'abamwanga yakunze aho yagendaga hose ngo ineza ye yamenyekanye ku bantu bose bavandimwe rero muri iki gihe urukundo tugenda turuhigika cyangwa se tukumva tutanagishoboka hari n'igihe tuvuga ngo biriya ntago nabishobora bifite ba nyirabyo ariko nta nyiri urukundo ubaho twese nitube ba nyiri urukundo ba nyira rukundo dukundane kandi dukunane nk'uko Yesu Kristu yadukunze bene urwo rukundo rero ntago rushoboka utagize icyo wigomwa utigomwe icyubahiro cyawe utigomwe n'imyumvire yawe utigomwe ngo uhure n'ibigeragezo byinshi kuko urukundo Yesu yadukunze ntushobora kurukunda utanyuze mu bigeragezo ariko Yesu turi kumwe niwe mbaraga zacu zidushoboza ati muba muri inshuti zanjye igihe mukora icyo mbategetse gisinyi bitabagaragu kuko umugaraga atamenye icyo shebuja akora ahubwo mbise inshuti kuko namenyesheje icyo numvanye ibyo numvanye data byose ntacyo yaduhishe ntacyo yadukinze kandi nta nubwo ibi adusaba azabiturekera azadushoza azaduherekeza azadukomeza azatwigisha ni inzira kuko ni inzira itari nyabagendwa ni inzira igendwa n'uwahuye na nyagasani turi inshuti z'Imana rero ndetse yatugize ibikomangoma kuko twumvise amagambo yose n'ibyiza byose data twifuzaho Yesu ati simwe mwantoye ahubwo ni njye wabatoye maze mbashyiraho kugira ngo mugende mwere imbuto kandi imbuto yanyu igumeho bityo icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye azakibaha icyo mbategetse ni uko mukundana kunda asigaye usaba icyo ushaka kunda Yesu
ibindi uzabihabwa kandi mu gihe yeza je mu buzima bwacu azana n'ingabirize zose. Mureke rero twitoze iyi nzira isaba ko tuyoborwa nawe wenyine, iyi nzira isaba ko dupfa muri twebwe, iyi nzira isaba ko turenga kwikunda kwacu, maze Yesu Kristo urukundo rwuzuye agendane na buri wese. Yesu akomeze intambwe zawe, ntizadandabirane kandi urukundo rwe rugusendere.